murabibona abazi kureba neza aka kanya ndi kuri isitagrame akawunti ya mwiseniza josephine nuko nange rero ni payiludu rwanda nk'ibisanzwe ni wa musore maze kumenyera aho agenda abagezaho amakuru menshi bagiye atandukanye hano mu gihugu cy'u rwanda ngo murabibona nshaka kugira ngo mbanze mbereke ibintu bike ubundi ngaruke mu nkuru yose uko yakabaye post josephine ntibukogositinga hari mu byumweru bibiri bishize hari ku itariki icumi ni eshanu z'ukwezi kwa kane nk'uko muri kubibona nibwo bameruka kugira icyo mvuga kuri mu isi neza josiyane icyo gihe nibwo yari yapositingiye ifoto yaba benshi bavuga ngo ni ubukwe bwa josiane nk'uko mubizi iyo josiyane yapositingaga ibintu umuntu wa mbere wa komantigaga yari uwo umukunzi we christia mbere y'uko ngira byinshi mvuga reka njye mu bantu neza josiane aforowinga mu bantu aforowinga aracyarimo tuyishimiye christian aracyarimo ngira ngo murayibona reka mu bantu cumi n'umunani neza josiane aforowinga reka mbanze njyeho mu maposite arenga ijana na mirongo ine n'atandatu uyu tuyishimiye christian yahoze ari inshuti ya mwisaneza josiane Yaranditse muri bayo ye ati aho kuba umugabo umunsi umwe imbwa igihe cyose gaheze ngira ngo murabyumva aya magambo akomeye cyane aya magambo tuyuze gusobanura yose muri iyi nguru yose uko yakabaye aho kuba umugabo umunsi umwe ntaba imbwa igihe cyose nk'uko mubibona aya ni amagambo uyu musore tuyishimire christian yashyize kuri babe yahise yihindura rwose igitaraganya nyuma yaho rero aragenda apostinga hano hasi aravuga ati sing is an opportunity aba z'icyongereza muramfasha yanditse ati sing is an opportunity to live on your own terms and not apologize ngira ngo murabibona ngenekereje mu kinyarwanda yavuze ngo kubaho nyine udafite umukunzi kubaho singo ni amahirwe yo kubaho mu buzima bwawe wigenga nta n'ubwo nta ntuwufite wo kuba wabwira wakwaporogizinga ngira ngo murabibona uyu wakomantinze ni umuntu umwe umaze gukomantigaho ni post aheruka gupostinga yahise amubaza ngo byararangiye se singo kandi tuzi ko minsi ahari ngira ngo murabyumva ibi byose reka nsubire kwa minsi wacu mwiseni ze josiyane muhite mubona ibindi bintu byinshi nabwo tugiye kuvugaho aka kanya mwiseni zejosiyane reka musubireho mwiseze josiane aheruka gupostinga ari kumwe n'umukunzi we hari ku itariki cumi n'imwe z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri abantu benshi bishimiye iyi couple ngiye kuvuga rero ku gutandukana kwa Josiane ndetse n'uwahoze ari umukunzi we tuyishimiye christian byamaze kuba approved byamaze kugaragara amakuru nari imananye iminsi myinshi rwose ndetse Josiane akaba yaramaze kubona umukunzi mushya ibyo byose itagenda bigarukaho muri iyi nkuru yose uko yakabaye Josiane yamaze kubona umukunzi mushya ibyo byose nibyo ndagenda ngarukaho muri iyi nkuru yose uko yakabaye ubu utarakanda sabusikwabi rero yikande mukanya ndagara ukambagezaho inkuru yose uko yakabaye nk'ibisazweri payiloti rwanda aho mbagezaho amakuru y'imyidagaduro utasanga ahandi hano mu gihugu cy'u rwanda abacukumbuye ku buryo bukomeye cyane ngira ngo nk'uko mwabyumvishe nk'uko natangiye mbibereka ibi ni ibimenyetso byinshi byinshi bigaragaza uburyo mu isi neza ejoziyane urukundo rwe natwishimiye christian rwamaze kugwamo inshyishi bamaze gutandukana nta n'umwe ugikunda ndetse mu isi neza ejoziyane yamaze kubona umukunzi we gusa ikiri kubabaza abantu benshi nacyo ndaza kugira ngo ngira ngo nk'uko mwabibonye kwa christian kwa christian nk'uko mwagiye muyibona reka nge kwa christian tuyishimire yavuze amagambo yatumye abantu benshi benshi bibaza ngo aho kuba umugabo umunsi umwe ntabimba igihe cyose gahezi ngira ngo murabyumva nk'uko ibintu biri kugenda bigaragara uyu musore ya yapositenze asa nkaho yari ari kuri bici umucanga yawushyize hejuru ye ibintu bigaragaza ko rwose bigaragara ko nyine yasaga nkaho agarukiye kure niko we abyerekana agaragaza ko mu isi n'ejo zuziyane yamusuzuguraga nta magambo agenda abwira inshuti ze zigiye zitandukanye hano mu mujyi wa kigali uyu ni umwe mu musore w'abacuruzi bakomeye cyane hano mu mujyi wa kigali yateye ivi ariterera mu isi n'ejo zuziyane abantu benshi barabyishimira bishimira ko uyu musore ya yatereraye ivi mwisa neza Josiane abantu benshi bavuga ibintu byinshi barabyishimira ku buryo bukomeye cyane gusa igihari ni uko cyari ikirori cyiza cyane abantu benshi bari bishimiye gusa amakuru atari ivumbi nuko mu iseneza jozian na kristia batakira abakunzi ndetse bamaze gutandukana bidasubirwaho officially itangazo rishyizwe hanze natishimiye kristia nyuma yuko amakuru nyamaranye minsi ko batandukanye ndetse Josiane akaba afite umukunzi mushya ibi byose kandi tishimiye kristia akaba ariwe wanze mu neza jian ndetse akaba agenda amusibya ku buryo bukomeye cyane avuga ko uriya mukobwa adafite uburere mu gihe abanyarwanda twese tuzi mu isi neza Josiane dufite uburyo wenda tumuzi nubwo ntawe umenya umuntu neza gusa igihe hari n'uko abanyarwanda benshi dufite uburyo tuzi mu isi neza Josiane minsi Josiane minsi y'abanyarwanda minsi wakuzwe kuva minsi rwanda yatangira dufite uburyo tumuzi gusa amakuru atariho ivumbi nuko iby'ubukwe byo nta bukwe bwabaye hagati ya christian ndetse na mwiseneza josiane ndetse n'urukundo rwabo rwamaze gusenyuka mwisenyerezo zijyane afite umukunzi we mushya amakuru ageraho nuko urukundo rwabo rwose umwaka washize warangiye rwarasenyutse ariko bakagenda birinda kugenda bashyira amakuru hanze ndetse amakuru yandi afite nuko neza josiane yamaze gusiba icyitwa ifoto cyose cya christian muri telefone ye ndetse na nimero ze nta kizitunga abamaze igihe kinini batakivugana ni ibintu byatumye neza josiane arwara troma amara igihe kinini rwose ntawe umubona amara igihe kinini atameze neza gusa nyuma yaje kubona undi musore akaba yariyinze guhita amushyira hanze nk'uko yaje kudutungura kuri christian aza kubona undi musore bakundana ari kumuhoza amarira gusa amakuru mbafitiye afite ni uko mwise neza josiane mwese mukunda ndetse nange nkunda yamaze igihe yaragira ubengera arwaye ku buryo bukomeye cyane ku buryo abantu bamubonaga aba

nk'uko twese twabibonaga twabonaga ko rwose ari abantu bababiranye bishimanye ku buryo uburyo bagaragazaga cyangwa uburyo bagaragaraga bapositinga amafoto yabo kuva igihe urukundo rwabo rwagiriye hanze byagaragara ko ari urukundo twavuga ko rushimishije ku buryo bukomeye cyane ibi byanatumye mu isi neza josiane hari ku itariki nk'uko tubikesha ibitangazamakuru bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u rwanda hari ku itariki makumyabiri na zi sirindwi nzeri bibiri na makumyabiri nibwo mu isani za josiane yakiriwe muri Kiliziya Gatolika muri senti famiye muri kizaya senti famiye arakirwa ibyo byose byari muri gahunda yo kwitegura ubukwe bwe na christia dore ko christia n'ubusanzwe asengera muri Kiliziya Gatolika. ni ibintu rero twavuga ko ni inguru ibabaje ku banyarwanda bose ndetse n'abakunzi ba neza josiane bamukunze kuva kera ni inkuru ndakomeza kugenda amakurikiranira buri kimwe cyose cyagira kivugwa kuri iyi nguru ndagenda n'iyo makurikiranira gatanu kuri gatanu bagezeho amakuru yose aragenda acicikana hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u rwanda gusa igihari ni uko uru rukundo rwa ejoziyane mwiseni ejoziyane rwari urukundo abantu benshi bari ba birashyigikiye ku buryo bukomeye cyane abantu benshi bagaragazaga amarangamutima yabo kugeza na n'uyu munsi gusa tukaba twishimiye ko mu isi neza josiane aka kanya ameze neza yasubiranye umubiri akaba yaratangiye kurya mbabwire ko mu minsi yashize ubwo tuyishimiye christian yaranze mu isi neza josiane josiane yarari ageze ku buryo atagishobora kurya no ku gihe cyafata gusa umubyeyi we mama we yagerageje kumuba hafi dore ko yari yamusanze i Rubengera ari kumwitaho mu bihe bitari bisanzwe bya covid cumi n'icyenda ngira ngo turibuse ko mu isi neza ejozi nk'ubusanzwe yigaga mu ruhengeri muri Ruhengeri niho yigaga amashuri niho yari yarakomereje muri kaminuza gusa josiane nyuma y'uko abanyarwanda benshi bari baratekereje ko ashobora kuba yarakoze ubukwe ntatumira abanyarwanda ibyo byose ntabwo byabaye ntabwo kwe bwabaye gusa amakuru ahari nta makuru ababaje gusa nta amakuru ateye agahinda ku mukobwa w'abanyarwanda twese dukunda christian agenda avuga amagambo avuga ko adafite imico myiza ari nayo mpamvu yafashe umwanzuro wo guhita mwanga ndetse akavuga na naya magambo nababwiye haruguru nakomeje kugenda mbabwira akaba ari ibintu biteye agahinda rero kuri minsi wacu mu isi neza josiyane n'ibintu rero biteye agahinda ni ibintu bibaje cyane kuri minsi neza josiyane gusa igihe hari amakuru meza ni uko asigaye afite umukunzi mushya tuzamenya mu minsi iri imbere minsi neza josiyane yirinze guhita amutangaza gusa amakuru nayo afite ka afite uwo mukunzi niba ngombwa nawe tuzamushyira hanze amakuru yose ni gatanu kuri gatanu kuri Pilot rwanda ukomeza ubane nange rero kandi subscribe ubundi amakuru yose ajya kugeraho gatanu kuri gatanu andabakunda cyane up